Aba bashiki bacu nabo barwaye mu mutwe. Bagarukeho. Kubera icyo umuhanzi w'umuhungu agushuka ukambara ubusa. Ukishira ku karubanda we yikwije. Wakubaza ngo kuki ngo agapipi kari hanze ngo nje ndi mu kazi ngo nje ngo ndacuruza ngo nje ncururiza online ngo biriya je baba we turarangiye isi irarangiye biriya ni by'Imana byatumye irimbura Sodoma na Gomora wangu wakibwa we mbihuza n'ibi bya Semuhungu ibi ni umwanda ibi ni umwanda bari kutuzanira mu gihugu Bruce Melody ni yubahe Ben kuko Ben ni mukuru we Ben yubahe Bruce Melody ko ni murumuna we neno dufatanye tuzamure muzika nyarwanda dushire hitafari harya ngo utazaririmba igishego nazahitinga niko byubakitse muri none kwa Ben ataririmba igishego nahitinga ubwo Bruce Melody azakiririmba urugero n'impara zaririmbaga ibishego n'abamasamba barabirimbaga ariko bakazimiza abanza wiga ikinyarwanda urwagihuta n'igikoko kinini cyane kitaryana iyo nyibonye numva mfite ubwoba ni igici nirwagihuta nyina babizi banzu rwarirwa umustari wese uzajya mu buroza zarangira just family iri hehe nge mba nguhingero zifatika just family iri hehe mu bigori TNP iri hehe mu bigori hago zakoze ese nazo zazize amarozi nyine ni babyivugiraga se ku bwabo ko harije nyuma bamaze gusenyuka nago party yaje kuri kamera arabivuga avuga n'abamujyanaga mu burozi Yes, rekana ngirimba hikaze ndetse mbifurize gukomeza kubwa neza aho muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo mukomeze mukore subscribe ndetse mushyire na comment nyinshi kugira ngo tujye tubana namwe cyangwa se tujye dukomeza tubane umunsi ku munsi bitewe nuko twe turabakeneye cyane kandi namwe mukeneye kugira ngo tubahereze ibyo muba mutabaye cyangwa se tubagiraho mutageze kugira ngo dukomeze twubake music nyarwanda cyangwa se twubaka umuryango nyarwanda mwiza utarimo amacakubiri ngeri twamuhire Jason ni kamere mu Rwanda nsuza bari mu Rwanda nsuza abantu bari hanze y'u Rwanda imbonera yo gusuza abantu bari mu bihugu bitandukanye haba ku mugabane burayi muri Aziya ndetse n'andi hatandukanye abantu muri Canada mwese turabakunda abantu muri za Amerika abantu muri za UK abantu muri za Australia abantu muri za Burundi abantu muri za Kenya abantu muri za South Africa mwese turakuna kandi tubahoza ku mutima imbere hanye ndi kumwe n'inshuti yanjye ya kera hashize hafi nk'imyaka igera hafi nko muri 5 cyangwa se 8 uraho neza wa nshuti yanjye ya mbere na mbere mbanza gushimira Imana yegereze mikoro mbere na mbere mbanje gushimira Imana kuba ngihumeye kuba bazima amena cyane ko kuri ubu ngubu aka kanya hari abamanitse amaguru kwa muganga hari abitabye Imana abo nabo mbasabire ku Mana ko bakwihangana niyo mbasha no kwihanganisha n'imiryango yabo isigaye nangiye mureba hano imbere y'iyi kamera nitwa Rashidson yego habanzwe mu bintu byinshi bitandukanye bijyanye n'imyidagaduro cyane yego ariyo twita showbiz yego nawe uvuga atari kuri n'umuhanzi byongereho kuri n'umuhanzi mu buryo umwe cyangwa ubu nago bikora nk'abo tubona noneze sinabivuzemo ko ndi mu myidagaduro cyane ubwo nyine n'ubuhanzi ndimo yego niba ari akaperusha ko nkubita akapera se muri iminsi karakenewe nago bikenewe cyane kubera yuko ushobora kuba wenda ubikora kwa kubikunda ariko utabikora kinyamuga nk'uko abantu bavuga ngo basohoye indirimbo izi kompetisiyo zirimo izi kompetisiyo zirimo n'akagambane uravuga ngo ujya gusimbuka arabanza agasubira inyuma kugira ngo abashe kuza kurenga za metero za cyacyo bagiye gusimbuka cyangwa cya kiraro yego ya ubwo uri kumvamo ibintu byinshi ndi kukubwira nuko bimeze
wowe ibi bintu byitwa mu by'amatiko byateye cyangwa se ubona ko abantu menshi barimo kujya babubakiraho cyangwa se bashaka kugira ngo babyutse yego ukumva umuntu ngo afashe runaka ngo kugira ngo amugaragarize yuko ngo yamumenye washaka gushyira ngo bwambure bwe hanze gufata umuntu ukumva ngo kugira ngo ugaragaze ko ngo yakubabaje ngomba kugaragaza ngo bungo amafoto ngo arimo gusambana ngo yaciye inyuma ngo umugore we ukumva ndi muntu ngo kugira ngo aragaze ngo ko yagize ute ngomba ngo kuzanamo ngo imiryango yabo ngo garagaze ko ngo nago yita kuri banyina na base uwo bino bintu bivuga hwiki umva ronge nkubwire duhereye kwanza kuri iki kintu cyo kufata ubwambure bw'umuntu ukabushira hanze cyangwa ugafata vie privée y'umuntu ukayishira hanze atabigusabye yego iki kintu bwacyo mu mategeko y'u Rwanda kirahanyirwa cyangwa n'amategeko muhi waruzi ko gihanirwa iki kintu rwose bigize icyaha nge usanze nge ndi gukora gutera akabariro n'umugore wanje sibyo wenda twagiye muri dushe n'urugero wowe uje gufata ifoto uraje gushira guhita ushira ku mbuga nkoranyambaga ngo ko ndi umustari ibyo birakungura iki birakumarira iki sibyo kunsenya ese ubundi ibyo amafaranga bari buguhe adafatitse atakugurira imodoka atakubakira ninzu ayo mafaranga yo numuvumo arimo umuvumo kwanza indangagaciro y'ubunyarwanda ni tuzajya tuvuga tujye tunaziga yego ni tujya nano kumvuga nkoranyambaga imbere y'amakamera tumenye ko abaturiye bari benshi urakoze kunyibutsa icyo kintu koze yasunyibutsa gutora ibuye iribuye ndonorangiye kuri tera abantu aba bantu bataza ubunyamwuga bw'itangazamakuru aba bantu bataza agaciro ka vie privée y'umuntu buri umwe wese iri we rigomba kumugeraho yego nge ndi umupapa mfite abana mfite umugore umva ko mfite umuryango yego aha muri showbiz umuryango wanje nturimo wenda n'umuryango wanje ntubikunda ufite ibindi ukunda usibye ko wenda ari ngewe ubikunda yego nje gufata ubuzima bw'umwana wanje nkabushira ku mbuga nkoranyambaga gute kandi ejo nabazashaka kuzabikuziza wenda nta nubwo azakura bikunda yego azaba umushehe ima azaba umupasteri ima azaba umuvugabutumwa mu rwego runaka wowe ugiye gufata umuntu uhita umushira hanze abana banjye n'abana banjye ibindimo ntabwo babirimo ikindi cya kabiri uriya muntu aramaze kuba yarakoze ubusambanyi aramaze ntabwo yagutumye kuza kumushyira hanze wowe nta nubwo afashe videwo ngo ayiguze uyishyire hanze cyane ko we yagiye kubikora ajya kwihishira wowe ugiye kuza kumushyira ku karubanda birakumara iki ufite mu mutwe hazima eske uratekereza ntibanyumve nabi sinjya nkunda gutukana ako biriya bintu ni ubugoryi muhino uzabikora ni ubugoryi uvuze ubwo nita nibuka umuntu witwa Karara nge nta nubwo Karara mukunda simukunda Karara simukunda ahubwo mbaza ngo niki gituma utamukunda Karara nge bwa mbere nyimumenya namonye ari umudamu wiyubashye mu rwego mwise umudamu koko nzi ko afite urugo yego ari umudamu ni icyubahiro yego wumva icyubahiro ndi kumuha ariko hantu naje kumwangira niba aragiranye ikibazo n'umuntu bivuze yuko niba agize akabazo uri bitufata ubuzima bwe bwose ukabushyira hanze amplisi rimwe na rimwe usanga unamubeshyera Kara ushinzwe kubakira abantu uricara ngo runaka yasenye ingo z'abandi runaka yasenye ingo z'abandi hari uwo yigize ahamagara kuri cano ye ngo ngwino ngo interview dusenye urugo rwawe urumva icyo kintu ukuntu kibabaje ese Kara wowe fata umwanya wa ishyire muri uriya mwanya w'uriya muvandimwe washize hanze kuriya unamubeshyera ari plani yako iriya ni plan yakozwe nubwo super manager abivuza bamugira umusazi iriya ni plan yakozwe gute njyewe ntahamagara wowe muhire akubwira muhire ngwino usange mu rugo dupange plan y'akazi nkuko nsanzwe nkubaha nkaza nkuko wamamagaye nkaza
najye ari we nkasanga wateguye ibikorwa byo kumfata amashusho kandi ubizi neza ko ntajya nkunda kujya imbere ya kamera ngo ngaragara no mu biganiro nkora byose ntagaragara imbere ya kamera numfashe ndyamanye n'umugore numfashe namba y'ubusa ahubwo ushizeho ikintu ngo mufasha sambana kwanza tujye turi na content tugiye gukora mu biganiro yego tumenye izi content zirubaka cyangwa zirasenya umuryango wa runaka warangiza ugahita uvuga ngo planning is undi akaza gaturuka ku Rwanda ngo njye mwahaye ngo ipeti rya kapiteni ngo kubera ngo harya mu gisirikare babyita ngo cyaba abasirikare ngo igikorwa yateguye ngo umuntu ngo operation operation ngo kayigwamo ngo njye ngo haye kapiteni warangiza nyuma ugaciro hane ngo iki gikorwa ngo nyamara ngo ndabona wakigizemo uruhare ngo ari umugore we umaze gusenya umuntu birarangiye uje no kumugore we ugiye guteranya umuryango wa mugabo arahita bumva ko umugore bagize uruhare muri ya plan kandi umugore ararengana nani ibyazi nibya showbiz nabyo yinjiramo nawe nkakarara ukabigira mu ruhare ukumva yuko ngo watanya ngo sere ya mbere ndayifite ngo zazana fashion 2 ngo noneho ngo nandakaza ndazana na fashion 3 ngo haryamanye n'umugore winjiye mute kugira ngo ugaragaze ko aryamanye n'uwo mugore birakumarira iki tujye twanariza ibintu tunarebe wagiye gufata ayo mashusho aryamanye n'umuntu gute sawa tubyemerura yafite ariko ndagaruka uruhande rumwe na wa muntu niba byarabaye koko nge sinemera ko byabaye ibyo sinzana byemera kubera ko ndamuzi neza yego imbere ya kamera tuba turabere ariko inyuma ya kamera ibyo dukora ntago bizwi ariko bitewe n'imyaka nabanye n'uriya muvandimwe imyaka twakoranye na n'ubu turacyari inshuti ntago ibyo bintu mbimuzi onzi ko ari umuntu ukunda umuryango we ngira ngo hari umuntu umwe wabivuzeho ishyaka manager yabivuzeho niyo muntu wa mbere ntekereza ko wayisugera hariya wese avuga ngo ibi bintu kumbibona ndabona ari plan ibi bintu nakiryo kirimo ariko nyine mu rwego rwo gucuruza abantu barahuye nyine biriya bintu biriya biganiro karara nabireke karara n'umuntu w'umumama ufite ubwenge n'umuntu ufite content nyinshi yakora agatera imbere ariko kwibasira mugenzi wawe kuriya nago mwitangazamakuru biba bintu ari byo tugaruke ku ndangagaciro y'ubunyarwanda nta nubwo ari byiza gushyira ubwambure bw'umuntu hanze usibye na karara n'undi wari we wese n'abandi ba YouTube bose birangirira ha biriya biganiro birangirira bari kwambura agaciro abanyarwanda n'abanyarwanda kazi bamenye ko duhurira ku ndangagaciro y'ubunyarwanda ndabizi ko gukundana biragoye ariko twubahane umenye ko uriya muntu ari umupapa umuryango afite ari wufite yifuza kugira umuryango mwiza nk'uwo wifuza kugira none wowe urashaka kuwusenya undi nawe akaza ngo ngo nutaza kuri kamera ngo nsabe imbabazi ngo ndakuzi neza akavuga umuryango kuva ku gisekuru kugera ku mwana wibarutse ngo muzahura n'ibibazo wowe ushinzwe iki uri muntu ki mu gihugu cya Kagame mu Rwanda rw'abanyarwanda yuko wowe uzateza ibibazo ribiri hese ribi zabiri hese tubanze tumenye indangagaciro y'ubunyarwanda ikubiyemo ibintu byinshi umuco kubaha no kubahana urumva no gukunda igihugu ese rashi nyemera ngo baze kubaza ugatoya yego hari akantu ukomojeho uravuga ati ngo ibyo yakoze naga ari byo kandi koko wena ngo izibana ngo nizo zikomanya amahembe niko bajya bavuga mu kinyarwanda nazi bana zidakomanya amahembe yego ikibazo mbashaka kwibaza ndibaza ngo ese biri abintu yakoze ku Rwanda rimwe bigaragara nkaho umunamuzi kari ko kugiye gukurikirana amakuru gumenya yuko wenda karara hafite uburyo yaraziranyemo na Sabe yego ariko wenda mu buryo abandi bantu bo batazi kubera ko nzi neza kuri mugabo nawe ni umuntu ugira amabanga menshi ku giti cye kandi ni umuntu udashaka gushyira ibye hanze nk'uko biga Sabe nagagira ibintu byinshi Sabe nagakunda kuvuga amagambo menshi kuki atasubije none se ko yagize ikibazo kuguru yakigize ku munwa kana kabona umuntu uzikwandika uzikwandika neza azindanga gaciro y'ubunyarwanda icyari cyo
kuba yari gusubizana na Karara ntago byari bimunaniye niyo wa mbere se babagiranye ikibazo hubu ni we wenyine se nta mugore waje agaragaza ko Karara yamusenyeye urugo hawe wabonye wari ufite umugabo w'umusirikare nonese nange tujye hanze tuvuge Karara tugaragaza ama video twe ntayo dufite cyane ko nura mugore nta video yagaragaje ibyo na byose nta fact bifite ariko tujye dukora inkuru zifite fact zigaragara sifite ukuri tureke kwicara ngo tuzane ibintu by'itekinika dusenyane ukicara ugasenya umuntu murapfikise wakoze ibyo n'undi agakora ibyo ko buri muntu afite umugisha we Karara kubaziranye na Sabe bari baziranye ariko buryo bakubwira ngo inshuti yawe nihinduka umwanzi ubu se ninde uri gusenya Sabe ntabwo ari Karara ubisigaranye wenyine si we wenyine ubisigaranye nuri yabita ngo Bosco Empire mana nyagasani Bosco Empire we ari kubeshya abanyarwanda akabereka facts zitarizo zirankuru ngo zuko ngo Sabe ngo yagiye mu Faransa ngo akaburira ngo nanuza ngo na Ndairo Valence papi ngo Sabe aga kamera Ndairo Valence papi ngo nta nubwo yavunitse ngo ubone muzima none se nkubaze we ko wayibonye uri umuntu w'igikapisho wari ucyambaye ureshya kuri ufite uburebure bungana kuriya Sabe ni kuri areshya oya Sabe sagenda cumbagira kuriya byarangiza ngo dore nguriya Sabe fact is the fatika Bosco reka nkubwize ukuri Bosco uri umuntu w'umugabo ariko izo facts zawe zidafatika wiza kuza gusenya abantu kandi ukuri guhari warangiza ngo kana kane ngo yagaragaye ukazana inkuru yo muri 80 agikora kugihe irankuru niyo muhe mwaka mahanira nkuru mani baze kugira ngo Sabe ave ku Nyarwanda ave kugiye age kuri radio ave kuri radio abone gukora cano urumva igiye nkuri maze wangiza ukaza gutuburira abanyarwanda ariko ubwo Bosco ubona abanyarwanda ari ibicucu kubyo badafite ubwenge kubyo batazi kurango banariza ibiri ukuri n'ibitari ukuri barangiza ngo abanyarwanda baranyanga barantuka bagutuka gute wagiye ukora ibi reka nkubwire wa mugabo we sinkwanga ntacyo dupfa yewe nta n'urubi biduhuriyeho ruduhuza ariko Bosco gerageza utange facts zigaragara pana kuzana inkuru zo kubeshya uhisha abantu muri jump wahoraza kubaye kugusha abantu muri jamu ugateza akavuyo president yaravuze ngo sinshaka ibintu by'akavuyo nibisa nk'ibyo ariko ubundi umukuru w'igihugu avuga ntago bumva iyo abwiye umuntu umwe ababwiye twese sinzi impamvu tutiga wagira ngo twiga turyame uzi ko umunyeshuri wiga aryamye abo wanyuma ariko wiga yicaye ari makini kuri pipitre no ku kibaho ntabwo ashobora kuba wanyuma none uzi ikirono njye cyanungwe cyangwa zikirantangaza ni uburyo none ngiye kubona Karara yamaze igihe kinini adakora agiye kubona mbona agarukanye ejo n'inkuru ngo ni inkuru ishyushye naye inkuru ishyushye ntabwo ajya yirarana abagarutse ngo uyingwa akawunti ngo yo kuri twita ngo agapipi naye ngo ni ya Sabe ngo ibi bintu ngo urimo kwikora ngo ibintu uri kugira gute ngo komeza ariko ngo abantu ngo bakumenye ngo ni wowe ngo iki nkibaza ngo usenye ingo z'abandi usenye ingo ngo ibi bintu ngo n'ahantu ngo bizakugeza ariko Karara ashinzwe kubaka ingo z'abandi zasenyutse yakubatse nakubajije ngo Sabe ari umuntu asange wakamubyango ngo dukorane ikiganiro cyangwa nibo bamwihamagarira ati turashaka gukora ikiganiro iwawe hari uwo yabwiye ngo jya muri leta ukore divorce mu rukiko ubundi sibyo by'agapipi ko atatugaragarije ko ari Sabe wabimwandikiye agatsinda baza batwereka amatelefone ngo werekanye isomero arangiza agahita akwereka guca akayikuraho ko atayerekana ngo ayigaragaze ko ari Sabe yamwandikiye ibyo bintu ariko umugabo w'abandi bamuretse ko bamuretse akarwara agakira ko ejo bundi azaga erega ukuri ko abiriya bintu njye ndabizi neza ko Sabe naza azakubabwira nubwo adakunda kuvuga ibintu nk'ibyo adakunda kubyibanga ufite ikizere kingana gute ko ashobora kuzaza akavuga njye w'ikizere ndagifite uretse ko Sabe ntabwo azaza ngo aterane amagambo na Karara hari ikintu ubona azabivugaho na kimwe biriya se nta bintu byinshi azabivugaho kuko n'ubundi irani plank biriya ni ibintu byapanzwe
Ura mugabo we wavuze ko izo video ari wazifashe cyangwa se yagashaka kugaragaza kuri umuvuga w'iki? None se reka nkubaze. Abiyitirira ibikorwa bibi byabaye. Atari nabo babikoze. Nk'uwejo bundi wagiye harango ngo ubu bwato ni nge mburohamishe nyuma yo kuva mu mazi. Wowe remera ko ari byo? Oya birabyo naga ari byo. None se iyo ni uteza umuteje umuraba mu nyanja ko ubwato bugaruhama. Kutuzo unuwa kamije hariyo nokugira umuraba eh uhagarikije umuraba uhagarikije umuraba ko tumuzi ne no yigize mu mwanya wa Yesu basiga agendera hejo y'amazi ariko bira bintu kwa editing agendera hejo y'amazi nahagarare hejo basahagarare yo none ture ko atagwamo ariko abantu bashakiye amarira handi bakava bakareka kushakira amarira mu kubeshya reka nkubwize ukuri yego sabe azagaruka vuba isimbi TV ntiyayigurishije iracyariye yarababwiye ngo bitewe n'impamvu z'uburwayi yego mbaye mpagaze ariko igihe runaka nzagaruka bategereza akagaruka uretse ko niyo bategereje ko sabazagwa ku nkuru nk'izi ngizi z'amatiku ndonda kurahiye nibishoboka habwa azazigaruka ko sabe ndamuzi n'imfura ariko harameze neza sabahani ameze neza birimo biraza uburwayi bwe buzakira erega none se sabe kuba yaravunitse umuntu acike igufa bakariteranya gakira kongera akagaruka urambye ko sabe atazagaruka nejo bundi akagaruka uretse ko abantu mwibesha ko azagaruka ku nkuru nk'izi ngo azaterana umunwa na karara azaterana umunwa na yago ntabwo ibyo bintu sabe azabigarukaho yaratozwe n'intore arabizi ntabwo mu ndangagaciro y'ubunyarwanda afite ntabwo azabigarukaho sindi kumuvugira kuko ngenda muzi neza ko uwo mwanya atawubona abona ubwo se uwo mwanya ujya gutana amagambo arawufite se cyafite umwanya wo kwita ku muryango uriya ni umubyeyi w'abana babiri afite umwanya wo kwita ku muryango afite ibikorwa yakoze nanuba gikora umuntu rero agize akabazo gato bega makuru yahwibishije harya ngo yaguye na utayiryaho umugore we ngo nabe akibana rengo yahise ngo yahukana nibo babahuje ku buryo bajya kubatandukanya ngo binzi sigayemo ngo abana bana abakozi umugore ngo yahukanye ngo yisubiriye iwabo ngo oya ngo yahise ngo ajya ngo mu Bufaransa ngo muri famiye ngo ziwabo ngo sabe ngo yabuze icyo akora akabarwajwe nande se kura areka nkubwire yego uriya Bosco Empire yavuze ngo Ndahiro Valence Papingo yagiye kurwaza Sabe. Akubo Ndahiro ni umuntu wo kurwaza Sabe. None se umugore we yagiye. Nabashiki bagira se. Ako twagiye dukora inkuru zigaragara. Umugore we yagiye he se. Kandi umugore yaramaze kugaragaza ko nta kibazo bafitanye cyangwa se. Ariko ubundi kimubaza ikintu kimwe. Ko bibanda kuri Sabe cyane ko batajya kubaza ngo ino ndebe ngo nagire icyo abivuga. Kanda hari tubona ari kanda hari ari no gukora ko batajya kubimubaza ngo agire icyo abivuga Sabe yabaye Sabe ako Sabe niwe mustari ba Bruce Melody niba hari tuve ku bya Sabe twigiye ku bindi tuve ku bya Karara na Sabe twigiye ikiza reka twifurize Sabe hari kugubwa neza ndetse niba ari Imana ikomeze mworohereze mu byo arimo byose ukunda abandi umva ni umugabo ukunda abandi ni umugabo ufasha ni umugabo ufite urukundo n'Imana igomba kumukunda yego ya tumuveho reka tumwifurize gukira vuba kandi akagaruka no mu kazi dore cyo guko cyane banamukumbuye kuri cano ye twebwe mu cyarabu turavuga ngo Allahumma amina ubwo bushimiye bivuga ngo bibe bityo Imana ibyakira utyo uko bivuze Allahumma amina Imana imwe kugaruka mahoro agaruka komeza akazi ke dore ko ariko umuntu ufata igihe kirenza amezi atatu atagora atageze uwarirwaje koko none se yarirwaje ubarirwarishije kandi uzi mu Rwanda ita producer n'umusi bwo kunumwa isi aka manager bamuvuza ibingana gute atugaruke bamuvuza ibingana gute para mudu no kumugurukana nyine none se nahari niyagarutse se uraza kumubona ahantu hose ku biganiro ariko ni umuntu agize akabazo gatoya kerekanye na vie privée ye kuki twicara tukamuhimbira ibintu ese kare ruvuge nyine bari wa mbere ufite cha nikomeye ni kwa kuri nyine ngo inka yapfuye na utayibya umuntu rero yashaka kubazamukiraho buri muntu yubaka izina rye buri muntu yubaka izina rye mu bikorwa bye ahangane n'ibikorwa bye areke guhangana n'ibikorwa by'abandi njye mora mbivuga ibi bintu
ibintu nakiryo kirimo pe bari kurira ku muntu utaririka je bararwaye abasabye ko bamusengera bamusabira ku mana ngo ni franka ngo zini fiyuzi ese baba yabambere kugerayo ngo bamureye ko arwaye kandi utagera cyane utari gucuruza ubari hehe imana imwakira haha izo ni ingero zose ndi kukwereka Ejo bundi bari cengo marina yibagishije amabuno ngo mu kibuno ngo hari kuvamo ngo ibintu biteye isesemi haciye iminsi ibiri marina arababwira arababwira ati ariko ngiyewe ko ndi muzima murashaka ko nibagishije ibyo bintu muri kubikura warangiza ugafata ifoto y'umuntu kanikaho rest in peace uwo mwisha ari muzima iyo umuntu akwanga guhandika iryo jambo mwisha ahagaze umuntu wese uzakwanga azakwandika iryo jambo umuntu uzabona kwanditse iryo jambo utarapfa uzamenye ko ari umwanzi wawe Hari nabonabonye ngo Sabe yapfuye. Babyanditse. Ntabyo wabonye. Bazanye ni nuzani ni isanduku. Ngo machi? Bazanye ni isanduku. Ni isanduku. Siko umuntu agutera akagushyira mu isanduku. Ngo se bira bintu nibyo. Ako bazi ko bira bintu bakora bifite amategeko abihana muri Libu. Nyamara Libu ni duhagurukira aba YouTube turashiriramo twese. Nuko nyine ariko akunda umubyeyi avuga ati ngo nta muryango buri kigoryi Libi kareka avuga ati nonese ko ari abacu tubashiriye yego ikabahereza ariko mukanya niza kubahagurukira izina ry'Imana bira bintu barabihanirwa ibyo nabyo nabihuza n'amatiku asigaye ari mu muziki ya iyo witwa Bruce Melody ndetse na The Ben ariko kabona The Ben nta subiza nawe ubu The Ben nawe meze nka Sabe Erega reka nkubwire ikintu kimwe. Yego. Biriya bintu The Ben akora nange ku bwanje nabikora. Gusubiza The Ben gusubiza Bruce Melody biriya avuga. Sibyo? Yego. The Ben ntabwo ari ukubaka izina rye. Icyo gihe bari kubakira Bruce Melody. The Ben afite ibikorwa byinshi bije ahugiyemo agomba gutunganya n'umuryango we na muzika ye. Yego. Nkuko Bruce Melody na Rayboy nawo bafite ibikorwa byabo barimo. Bagomba gushyira mu bikorwa. Bruce Melody ataraza twari tuzi The Ben. Tuzi King James, tuzi Medi. Yego. Tuzi Christophe. Ariko Bruce yarahari. Nibwo ko icyo gihe hanganaga no witaga Jibris. Wenda uzatumire shyaka manager abizi twahuraga mu ma studio muri. Jibris ejo wundi nawe yarabivuze ati uyu muziki twawugiremo ibikomere byinshi cyane ko twaraharuye, twe twabaharuriye inzira. Twanarozwe kenshi. Hari igeze batatu roze. Ariko twebwe turabasiramu wangu twe turabasiramu tugendera ku maduwa y'Imana mva mu rugo wange n'abahungu bajya mu bapfumu birwa bajya kuraguza bagera bate ati turabazi tujyaho turabizi abo bose nago nge bajya bankanga wango bararogana mva mu rugo nasomye duwa auzu bikalimati llahi tamati min shari ma kharak mana nagasana ndindi nabi yibiremwa byawe wareme nzahurira niyo nabi yawe بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوه الا بالله نزahurira he nibyo bibise bantega ariko kuri kujye kuvugwa nkuko kuri Bruce Melody ni umwana kuri Ben yego ni imyaka Ben afite mu muziki siyo Bruce Melody afite ahubwo vuga wenda amahirwe agenda arutana yego akanya Bruce Melody ari gukorana koraboni byamamare bitewe nuko ari cyo gihe cyariko na The Ben ntago bimunaniye gukorana nabo ukubwo bushoboza arawufite ahubwo nabanza amenye ngo ese mukuru wanje The Ben ko ari umuri gende kuri nge icyubahiro mugomba niki mani ngo yigize kujya kora The Ben we bafite gahunda gukora indirimbo ngo asanga The Ben ngo ari kwikina PlayStation batambya ngo mwana ngo ujye uva muri ibyo mwana ngo turi mu kazi The Ben byaterekana nyize kano gakino gato buryo umuntu arije bafite ibintu byinshi mu mutwe akavuga aterekana mbe ngomeye kuraka kugira ngo refreshing ubwonko ne nonze mu gikorwa neza nekereza ko bifu yaba ari aho yagiye naturuka cyaro ubiye ko nyine karamubabaje ariko nawe yaje kumusaba imbabazi none se Bruce we ntabo yabikoze ntago ba maji yagiye abibakora kandi ari bo ngo bagiye bamufasha ari bo bari aba boss bo none se ntago Bruce yari akiri umwana kuri ba maji ngo ari bakadogo ubwo bari aba bari bakadogo ngiye ndamuzi muri Andre Limited kwa Fazo acuranga ka gitari inde Bruce Melody ataramenyekana ariko akanya ni umustari ni byiza buri muntu agira igiheke ariko wowe Bruce Melody na The Ben ifoko mugomba kubahana The Ben arakubahana akajya gusubiza
nawe rero mwubahe nka mukuru wawe ne no muhure mu gikorwa cya muzika erega abanyamuziki turabavandimwe nkuko n'abayisilamu ari abavandimwe yego gusa ubusilamu n'umuziki nawo bihurira mushatse kukwereka ahantu bihu ahantu umuntu agomba kubera umuvandimwe n'undi niba kugira ngo inamali mu minuna ihuwa umwemera mana n'umuvandimwe w'undi n'umunyamuzika n'umuvandimwe w'undi kuki bumva ko guhangana kwaba ari byo bigomba kuzamura izina cyangwa se byazamura ari n'igiye birisenye bishobora kuzamura umwe bigasenya undi ubwo se nuzamuka mugenzi wagasigara hasi biragufasha iki none ko usa nkasha kuri senya senya undi tubona ahubwo ari we usa nkayo ndakiri hasi wasenya ari ndu senya undi ubwo niba ari Bruce Melody ushaka kuzamukira kuri The Ben kandi asa nkaho ari kugendera ku bikorwa yakoze none se Bruce Melody ko yazamutse The Ben nawe uri mu Rwanda ko na The Ben yaza kuba mu Rwanda tutari kumenya Bruce Melody erega hari ikintu bita mu muziki gucungana King James aragiye Chris izahisaza urumva ikintu bimeze The Ben aragiye Bruce Melody arazamutse uko niko umuziki wo mu Rwanda umeze no gucungana nibyo byiza oya eh sukuvuga ngo nibyo byiza ibyo nabyo nibirakwiye mu muziki kuko burumwe abamenya ngo uri yarandusha kuvata gihari reka nsimbure ngende kamuhengera se eh asinziriye ubundi ndomine icyo cyo ndacyemera muri muzika kibamo ariko wifata izina rya Bruce rya Bruce Melody cyangwa ufata izina rya The Ben ushake kuri senya buri muntu afite uburyo yubatse izina rye mu nsheramye The Ben afite uburyo yubatse ibye yego uribuka inshuti z'ikirere igiye bahereye bakora inshuti z'ikirere The Ben Kate Kavuyo ba King James ba Medi icyo kintu urakibuka baragiye bakora gatsiko bagura itangazamakuru babasha kwipushinga barazamuka you know aba Bruce bari batarazo ariko bari bahari kandi ngenda muzi Bruce apfizina na Jibris bapfa iryo zina ngo Bruce bose barabahanga Jibris yari umuhanga zikuririmba Bruce afite ubwoba ngo Jibris arancaho ariko akakanya Jibris na uhari Bruce Melody ni legend urumva ko buri muntu agira igihe cye ariko ngara namutinyaga byatari buriye man Jibris respect yarazi kuririmba yararirimba akazamuka karengaho Bruce Melody agera na Bruce Melody ndabesha numuzi Jibris aramuzi kwa ngaho navuye ko atamuzi aramuzi neza cyane kwa Nikola arazi neno Jibris ni umuhanga azi kuririmba zino gucuranga kuri piano ni umuhanga none se ubu nukuvuga ko barabaye umustari arusha Jibris ahubwo hari imano ziri hasi bagenda bagura bakazikandamiza bakazitsikamira njya mbivuga hari umwe wabivuze arabizira sindi bumugaruko sindi mwamuvuga aba bagisa kinganzo gisa kinganzo na ose ntabwo ari umuhanzi mwiza abo bitaga ba Elion Victory wese zaba sigaba Elion Victory ashabyemere mu muziki ari mu burozi wa mugabo ako kamana ngo ajya ngo isi yaka manager baramuroze mana uburozi burimo mu muziki bamutaye induba ubuse ko yavuye induba none baramukizwa niki ayi nya onye narogari he Usinzi ngo nyarumba mu munyakabanda ngo hari umupfumu ni wese waroze manager bamutinduba ngo hari umupfumu w'umuhanzi runaka niyo makora agengera reka nkubwire rero aba bahanzi baribeshya kuzamuka nagaruka kujya mu bapfumu ibyo abapfu birirwa n'abaki n'abapfumu nabo ngaba bapfumu akubwo burozi bwabo si kumera ko amarozi bavuga muri football ngo muziki waje byaje kugenda bite iyi none se simba ragaza birakora se ko nyine umva ko wenda muri football ngo kubita shot ngo rigahita rikata ngo rikacha ku ruhande wemera ko nimbaraga za seki biziba yego urabyemera yego none se kuca takoresha imbaraga za seki iyo umuntu atunga Bruce Melody ngo wenda kuza ujya mu bapfuma akamutunga urutoki kandi nawe ari icyamamare nka mugenzi we ubwo se ko ntagari ukuri yego twebwe nago tubizi nago twajyanye nabo ari kuri ya muntu wamutunze urutoki bari inshuti cyane baraziranye wa mu muziki aba mu burozi aba mu bararogana bwe twebwe bitewe no kwemera kwacu nge ndi umuyisilamu hari aho tugera twe tukahagarara twavuga ibi ngibi ntabwo ari ibyacu tutaza kwisanga twaguye mu murongo tutagomba kurengaho kandi tukawurengaho uko niko kuri rero yego Bruce Melody ni yubahe Ben kuko Ben ni mukuru we. Ben yubahe Bruce Melody ko ni murumuna we.
neno dufatanye tuzamuye muzika nyarwanda dushire hitafari ariko tubanza turebe ariko kubera iki aba bana ngiye sinatinya no kubita abana uzi kintu ngiye cyanjyoye mu maso yanjye ariko rabonabonye yitwa Diamond ajya gufata umuntu witwa Nuza Mr. Blue akora indirimbo nziza bakayisubiramo warakabonye eh Mr. Blue yarari he agaragwe mu bigori ako Mr. Blue nubundi ni umuntu uraho ni umuntu legend kandi ese yibera no hanze ubona ko nta kibazo afite n'umuziki asa nkaho na fresh urabona ko yarushaga Diamond ariko ubona ko umuziki asa nkaho yari yarawuvuyemo ako Diamond aravuga ati gute legend wakoze akazi akazunguruka Afrika yose akora ibitaramo tutagomba guhuza gute tutamubona reka tugaruke ibi tubihuze ibi bintu tubihuze nibyaba Juno kizigenza naba Bulldog tubihuze naba ejo bundi ba Bulldog yatihuza na Riderman ngo bakore iriya EP iriya EP kari kabaye nitwaye twababuze se hip hop ntibari bayigambanye yagiye se ariko abonye kuno bare ku imizigo ya danje mana abana barakora reba Juno rebe na Bulldog umuzigo barekuye man reba kuva 2020 Juno aduha show turi no muri guma mu rugo adutsibura aka kanya akaba na event nimwe ari gutumirwa mu gusa nago namubwiye ngo nacike intege mwa byo biterwa n'iki byo mu mboni yawe wowe umaze kubyivugira urongera abimbajije umbwiye ko harimo amatiku n'agatsiko n'udutsiko n'utwo dutsiko nyine yavuye kwa Bruce Melodabarara reka nkubaze ninde wazanye Ariela Weise Ariela Weise tumumenye twamenyana na Juno yego ubu ngubu ninduri hejuru kwa ko bose meruka gusora indirimo ariko umukano kanya ni Juno ubundi oya ni Wise ni Wise gute ko nande mu giheruka niwe ndandirimbe je wundi akoze se akorana n'ababye yibe ntabwo iri gutraininga se man twe tumenye ko muri muzika nyarwanda first of all presenters nitwe twicumu tujye twemera makosa harya ngo utazaririmba igishego na za hitinga niko byubakitse muri none kwa Ben ataririmba igishego na hitinga ubwo Bruce Melody azakiririmba ngo urugero ni mara zaririmbaga ibishego n'abamasamba barabirimbaga ariko bakazimiza abanza wiga ikinyarwanda urwagihuta ni igikoko kinini cyane kitaryana iyo nyibonye numva mfite ubwoba ni igiki ni rwagihuta nyine ababizi banza urwarirwa none aba bana araza kicara hariya agashyira hanze live ku karubanda umwana wanjye nkumva nagera mu nkumva ari kuririmba ibintu nge ntazi namubaza babyumvishe ngo ni umuhanzi mushasha wanzu ndaje kumva ngo ni ya Bruce Melody ukumirwa akinyuma ugafata umumankuri ya wa umumamankuri ufite abantu bakajya kumutesha agaciro mwaka ariko ndibaza ikintu kimwe ariko reka nkubaze ikintu kimwe yagiyemo kubuntu ariko nkubaze ikintu kimwe aba bashiki bacu nabo barwaye mu mutwe bagarukeho kubera icyo umuhanzi w'umuhungu agushuka ukambara ubusa ukishyira ku karubanda we yikwije mwaciye ubwenge ukoze video utambaye ubusa amafaranga yawe amafaranga kwambika ubusa njye nayareka none se babuze ibindi bakora binjiza amafaranga utambaye ubusa none ko banabwambara cyangwa se banabwambarira he muri club ho baba babishyuye umuntu ufite ubwenge buzima yarangiza nawe akifata akajya kumba mu ramanya ngo njye akazi kanya akora ku mbuga nkoranyambaga ngo njyewe ngo ndinda yicuruza ngo online nibyo twajyaga tuvuga ngo umuhungu arebe umukobwa akabona azunguza amabuno agahita avuga ngo eh mjinga njo wabona mabuna yazunguza ngo eh ngo namona ngo ikopye ngo akini ngo katoto kasafi ngo wallahi ngo kalembo kumba nakwambia we mjinga njo leta pesa tule mjinga ibyo gakwiye gutunga umuryango kabushira bariye ibihumbi ijana byari gutunga umuryango kwezi ukabirigije ijoro naryo rituzuye umuntu w'umugabo nawe akaza Imana imbabarire sinjya nkunda gutukana ariko biriya ni ubugoryi bakubaza ngo kuki ngo agapipi kari hanze ngo njye ndi mu kazi ngo njye ngo ndacuruza ngo njye ncururiza online ngo biriya je baba we turarangiye isi irarangiye biriya ni by'Imana byatumye irimbura Sodoma na Gomora wawe wakibwawe mbihuza n'ibi bya Semuhungu ibi ni umwanda bari kutuzanira mu gihugu ese ngo ko ari umuhosti igihugu u Rwanda ni igihugu gitemba amata n'ubuki ntabwo ari igihugu kigomba gutemba abatinganyi n'abapete ko nibyo bigezweho abo ngabo babigerweho imana abaturage ngo mwe muri abaturage baturekera ubuturage nyamara bajeje ubundi
industry twayinjemo bataraza iki kibuga tugiharura ngira ngo urabizi uzatumira isi aka manager zakubwira mani twari hirinzo kugira ngo abapeti bose babone inzira bacamo ariko mani mani ibi bintu birababaje aka gatsiko kari mu muziki kavemo umuhungu agomba gukunda no muhungu gufata umuntu aya ibyo twabivuye urangye mbana nabivuyeho kari ibintu by'abatinganye sinjaka no kubitinda twigarukire mu muziki kuko twaye turi kuri The Ben na Bruce Melody mani barani wagombye gufata barumuna babo bakaba ukuboko bakabageza aho batageze bakabacya warangiza ukavuga ngo ngi wundi ndi hiti reka nshake rafiki nk'umuri agent ngorane nawe arihe arihe ndi hiti reka nshake buda ngorane nawe ndi hiti reka nshake green ngorane nawe umuziki nyarwanda twese tukomeze tubake dushira itafari kurindi mani apana kugambanirana ngo turangizane wangu niba Jibrus bavuga ko twayiranye beef reka mushaka ari bagaraga tugaragaze ko ushake ngorane nawe ikintu none nkwese ko turabahanga mani Bruce Melody ni umuhanga mani yibaza nk'umuzigo wa Bruce Melody ari kwanyena n'uzana na Jibrus eh cyangwa Bruce Melody akoze umuzigo na Ben mani twebwe dukeneye showbiz ishyushye wangu nako dukeneye amatiku yibaza nk'umuzigo wa Ben na Bruce Melody nawe ibaza uwo muzigo kuno wawe umeze kandi twaragiye twumva imizigo imizigo ya ba Medina banuzana ba The Ben mani tuve mu matiku na azatugezana nazageza umugizi kinyarwanda tuve mwihanga kumva ba diplomate na ba The Ben bari heba aha rebe birandirimba diplomate na The Ben ntago twayumvaga amanywa nijo mani tuve mu matiku ahubwo tuzamurane abari gendi twabuza abari gendi benshi twagiye tubura kandi bahari bagikora nkubi kigabo cy'igisambo kirihe kiri kwa mutwe ntabwo arazi kuririmba ni yarafashe igihugu ubu kuba bavuga tereka nkore korabone faruku nongere mugarure ni ibintu bya hatari ariko bamutwe ariko bamutaye mu bigori nibande se babikoze simwebwe se banyamakuru nibande se faruku ndamusuje cyane njya mubona mu biryogo no kwa mutwe arahana akunda gusohokera gutya kwa mutwe ndahazi nanjye sindi bavuge eh ndahazi cyane gutya bavuge ndakunda rwose bagira ikintu cyo kurya nkunda cyane Ehe kiri cyo kurya rwose bateka mwifuru nago tugiye kuba mamariza yego twe twibereye mu byacu eh twavuze ngo ufashe nka Faruku ugakora na umuzigo Bruce Melody akirengagiza ubustar afite akavuga ati nk'umuntu wayoboye igihugu nka Faruku mu muziki reka nkora nayo korabo aka yamuteje imbere no birenze mani Faruku yakongera gasubira kuri Revo Rafiki yasubira kuri Revo Queen Shari Queen Shari mu Faransa ngo ameze neza ngo ameze neza umuziki awurimo oya yara usezera jara dusezera ntago tuzi niba yara dusezeye Miss Chanel ara dusezeye yashatse umugabo ariko ntago avuye mu muziki aracyahari teta yarasezeye ari muri za Rwanda denya mubona yasohotse neje ubundi yarari mu Rwanda eh mu bitaramo byo byinoza none se tuvuge yuko atashize itafari ku muziki nyarwanda kandi aracyakoraga bibe gacya ni none se kuki batamukina mu Rwanda eh Sunlight Boy iri he waruhagarariye iri mu bigori nyine ni bigori nk'ibyo nyine bayitaye mu bigori wa mukani uri yasana ibyo bigori mwabisaruye mukabigurisha mukabona amafaranga ya kamana jaya igamba niyo kavuna umuntu kamugiwe sha kamugiwe arayigambaniye kabisa niko papa cyangwa yakirimbira ngo ni mu bigori mani groupe nyinshi barazizimije ubwazo ariko nizo zagiye zisenya oya ese urafata izo za Dream Boys zari zayivanye mu gakino ufata izo za Dream Boys kugira ngo ujye gusenyuka utekereza ko nabandi bantu ku ruhare babigizemo uruhare Dream Boys ariko ubwo nabo baba barabihaye rero inuza Urban Boy ijya gusenyuka wabonye ukuntu byatangiye hagenda yaje mu marembera ndavuga dukarabaye irarangiye ngo ni wa munwa w'abaryogo ngo ni wa munwa w'abantu b'inyamirambo irihe mu bigori hasigaye kabosa ariye ari kimironko ariko ejo nabonye indirimbo cyashya nizo bana congratulations nizo harya ni nizo ya Madrid oya hambo yego congratulations kuri hambo nabonye indirimbo yenshi nizo we ari kuri podcast nembo nitagikora nawe bamutaye mu bigori nari mubaje yarantaye mu bigori
nizo uri hehe kutagaruka ngo na akose niba grupi senyutse wakoreshwaga na grupi hago wari na ngo ufite nuzi kuririmba yero bajya vuga ngo if you can jump you can sing eh ngo you can dance ibintu nk'ibyo none se ari hehe ategereje ko Urban Boyz zongera kuhura ngo akabona kuririmba yewe ni mu bigori bamugani uri amwana bega umuziki wo mu Rwanda urugero rushoboka nge murasinja nge sinja vuga umuntu nge papa cyangwa akiva kwa roki kwa roki aracyari wa papa cyangwa tuzi yabaye King Lewis deficit ari he ariko yeso yakanibeje mundi kitwa jeje uko biriwe na baba ni uboswa ari he ntago yashutswe ari kwandika print ya The Ben ni yashutswe yavuye kwa Irene ndoro nubwo bugome burimo rero umuntu akaza akagushuka muri industry aho waruri warufiti wa kamaro bakahakuvana kujyana aho bagiye kuguta mu bigori ngo wishinga imishimwe bashinga ngo yabashinga ugacyura imishumi y'amashati nuko use ntago yaraje neza kubaveho ariko se yabaye umwanditsi ndimo burashaka gusanganze kwivanga akavuga ati reka ngena kuririmba n'ijwi ryiza afite cyangwa ahubwo bamushoye ngo kakana nuruge asanga imana afite atari yo muruge bakakanya nyamvuga ngo nyina rogari hehe ngo kakana nuru ngo kakana niki bashahubara kangiza bafungura barafunga ibiki bafungura ibiki New Bosco n'umuntu watangiye kuririmba ibintu nkabiri barashukana industry rashukana ngo bagenda bahinduranya mani barashukana ahubwo babandi bafite akamaro muri muzika nyarwanda niwe bari gushorwa hitiko warumva The Ben aririmba ibishego sakora sekira nubwo yabiririmba afite uburyo abiririmbamo ariko Bruce yego ibishego nibyo bigucururiza nko kubyivugira ariko respect kuri mukuru wawe Ben akugomba icyubahiro amugomba icyubahiro kandi this kintu ngundira Ben buri muntu wese aramwuba bego muzi bagiyeho baramuhimbiye kugira ngo bamusenyere urugo ariko hari abantu bazi gusenya mwana abantu ni babi cyane ngo Ben ngo agashanga ngo abapfumu ngo yango yaciye ibintu biracika niba Ben yarakoze nk'umuntu ugiye kwifotoranya n'undi akumva ikintu akamubaza ngo akakamura agacya kikanga ubwo byacitse ngo yakoze kudushanga ubwo se ubwo akoze aha nyamara babandi banyonga mabuno bambaye ubusa muri clipe bashutswe ntibavugwa kuko umuntu yakoze kwishanga ngo yakoze kwishanga yaciye inka amabere nshuti yanjye ibyo bakubwira ni ukuri umuziki nyarwanda hari injuza mu buroso kandi ibintu byajemo abapfumu biba byapfuye abapfumu tubirukane biba byabaye bapfu babura se muri ibyo bintu no muri football barimo berukane cyangwa bakwirukane n'umukinyagira umupfumu we ngweke witonde ugira aho ugarukira utaza kubyimba kaguru cyangwa bakagukora none se skaitu niba mukuyemo ijisho abyo wabonye se no mupfumu se afa wa tariki ahinya ariko wazabaje manager akakuvira umuzi ni muzi ntago aba muta hajya mana ndi ndi babashizemo kaburimbo eh agiye kuzajya tahanye rero shiti yange uyu muzi kinyarwanda abapfuma twara amazi kurumva ari abagome sha ubyihorere mwana byihorere mwana gusa ushaka gushira itafari kuri muzika nyarwanda twireba ngo dukorane korabo n'abaturenzeho ahubwo dufate bari abana bafite impano tubazamure buriya reka nkubwize ukuri buriya mani njyewe nuko nawe byanze ariko njyewe ndamukunda buriya ari umuntu njyaga nita Tupac mu Rwanda Pacson ya Pacson ndamukunda cyane Captain Pacson yeah pakuriya niwe captain ubundi mbaza impamvu nge mwita Captain Pacson mutaguwe iki kuriya niwe captain nibazo nge no kubeshera yago ngo ni captain ni Pacson ko bura Pacson ukuje kose ukamusaba interview ukamusaba collab ntago yita kuwuriwe mwana aravuga atari nge nawe jo wazamuka eh nange nkazakubona
buriya Bruce Melody na Benny bakoze kirya kintu nk'abasaza byagira icyo byongera kuri muzika nyarwanda byagira nawo bigeza muzika nyarwanda bave mu matiku ahubwo bareba bari hasi yawo babazamure ko bo bari kurangira ati guti imyaka iri kubajyana wabonye ibi bintu masamba yakoze mwebwe ariko yari kimwe uvuze kuri masamba nibuka ko nanuza ajya bikora ajyaga abikoraho nuza makanyaga buduru kubona nuza manike ari kuririmbana na makanyaga aha naga ari ibintu bishimishije ibyo nabigeza pe wabonye makanyaga akorana na Kina Music naga ari ibintu byadushimishije nago batwibukije ibihe byahise iyo ubona masamba yemera agafata indirimbo ze agakorana n'ura mutipe w'u Burundi nuza akazi haba no bana nabita ko ari abana kuri masamba aha nabana byo akanabafasha ku directing aziriya ndirimbo nuko giye ngo masamba atazazima umuziki nyarwanda utazazima nk'ubu ngubu dufashe wenda ndera dufashe wenda Chris Easy akagenda agakorana na Mavenge Sudi bana urumva icyo kintu kuno cyaba kimeze nkuko ririje nayo bakoranye oya wenda ririje tumureke dufate Chris Easy kuko ni uri hubu nona akagenda gakorana na Mavenge Sudi mana uzi icyo kintu hano cyaje uzuko Mavenge yagikora nk'umwana mutoya ugifite amaraso mashya kuko ari kumwe n'umara umwana ufite amaraso mashya ibi nibyo Ben na Bruce Melody bagakwiye kuba bakora bakamenya ko bagisa kinganzo barahari bafite impano zigiye gupfa ubusa bakabegera baji Bruce barahari n'abahanga baranabarusha kure bakabegera ariko se barabikozwa cyane kikamfatane uko wagafashe Beni Bruce ko wagafashe erega muri mu marembera namwe mu murarangira mani arahabana bameze nabi wakoze ibitangaza nka Rafiki imyaka sinye muri MTN ni mu muzi ubusari heshe kuki badatekereza ko nabo barangira mani nibiyegereza aba bana bato bakorana wenda nge bazandeke kuko sindi kwisabira ariko bazakorane nabandi bana bashoboye abangwe inyenda ishaje nyagirwa munsi y'igitswe batwite inyenda zishaje kandi twaraharuye inzira inyenda ishaje manu zibitaramo twakoze yego uzabaze manager azakubwira nubwo bamutaye indu ariko nabonye akarusa afite amahane sha nako bari mu mukeza bambwirira wa muhungu ndakuza umudomo wawe nawe ha ujambo akini wambiye ni sawa bamfashe yego ese ko turavuga ariko ntibumva ahubwo tuvuga umwejo akabyuka haza abandi ubu nituje kuri Bruce Melody na Ben azajya kumva wumve naho ndi nawe yatejemo umustari atejemo nundi ariko babanza kubiganira cha banza kubipanga aba bantu barimo baradukina haze ko mbona hiti abantu bose bari kwishakira ukabona umukobwa ari gushyira ubwamure bwanze we yango abumustari man kari bonye gusebura ubustari kubwambure se naje gukina porono ariko wowe uri gushira ubwambure bwawe hari hasi hariya kuri YouTube uziko icyo kintu kitazapfa kuvaho kiretse wagishizeho ngai baza umwana uzabyara mu myaka runaka uri umuceco akavuga ati mado uriya ni wowe cyanabwo uzamusubiza iki uzambya ngo ni ngewe ndarahi imbere y'Imana kutavuga ngo ni wowe uzavanga ni umuntu dusa kandi akubona ese nakari hagasinyu ufite kazavaho kari agakovu ufite kazavaho biragoye shuti yanjye ngewe ikintu nakubwira cyo umuziki twara ukoza aba bana bose bataraza F2K ikiriho F2K ikiriho hakiriho Dr. Jacques rest in peace kuri we man twara baharuriye ariko twe ntabwo tugize tuza mu matiku nk'aya niba ari uko YouTube itabagaho simbizi ariko twe ntabwo tugize tuza mu matiku nk'aya ahubwo ibaze kugira ngo noneho twaharaniraga ko umuziki nyarwanda utera imbere mbaza ati niye mpamvu niba bakimaze batumiye uyu muhanzi w'i Burundi Farias Dr. Jacques tambya ngo rashitsoni n'itsinda ryawe Sunlight mugomba kuza mu gitaramo cyane kandi nkabashira kuri afishe nka zanabishyura yashakaga ko dutera imbere ariko nibyo niba araduje n'icyamamare tukamenyana tugakubita stage na wakikanga akavuga ati respect kuri Sunlight ubuse Sunlight iri
mu bigori mu bigori yo niho bayitaye baratugambaniye Mani, nago biga mwana bafite ikibazo je bibikorwa twakoze za kamugi twarakoze za maisha twarakoze zirahitinga ariko se byarangiye turi mu bigori urajya ku munyamakuru wa mugenga cyangwa warya we witwa ndesha ariko nta niso nufite kumbaza ngo nitwa nde imyaka yose warambonyuze kandi nyuma nagenda nkumvira kuvuga amateka yangera wonda yero parents papi ngo turakuzi ngo uri umuhanzi ngo uririmba muri sani raiti ese sani raiti muranayizi harya aririmbyemo eh nita nibaza ese sani raiti muranayizi bakwaka indirimbo za sani raiti ngo ntazibamo muri serive yararapaga cyangwa aririmbaga mani yari umuraperi mwiza cyane mani yari umuraperi mwiza n'umubona byibushyanganya kuri ya mani yari umuraperi mwiza hari ana amafaranga mani ari kumujojo bamuna ubundi yari umuhanzi mwiza None se bagiye kumenya gute ko yarimbye muri sunlight nibitarizwe batayize ndashidari batamuzi batamuzi the phone oya nge balance iyo vuze sunlight bavuze rashitson zavaze manager zabikubwiye ariko abandi bose ngo aya ngo arebe carango rashitson yarogesheje bagenzi be abandi ngo manager ngo yabarabarogesheje ariko ayo marozi yanyu mudushinza amafaranga bajyana yo amafaranga bana uburozi bubaho usibye ko nyo ndu muislamu nabukoresha nkamenyekana nka umustari uretse yuko nubundi nibyigiye gito umustari wese uzajya mu buroza zarangira just family iri hehe ngemba nguhingero zifatika just family iri hehe mu bigori TNP iri hehe mu bigori hago zakoze se hago zakoze se ese nazo zazizamarozi zazizamarozi nyine nibabyivugiraga se ku bwabo ko hari igihe nyuma bamaze gusenyuka nago bati yaje kuri kamera arabivuga avuga nabamujyanaga mu burozi mana ibintu biri mu burozi birimo abapfumu nago biramba ariko nibyo ntabwo biramba nukuri dukora umuziki dukundana niba gukundana byanze twubahane nk'abahanzi n'umuziki nushaka tureke none se njye nago zanyumva ndirimba igishego umwana wapi nzabireka umuziki ntago ari wununze mfite n'ibindi binunze nzareka umuziki nkora ibindi aho kugira ngo njye kurimba igishego njye mfite abana Ejo umwana wanjye azambaze ngo papa kuri kumbuza kwambara minikani muri video bakoresha. Nzamusubiza ikise. Iyo atangiye kwibaruka uburi kwivamo. Uburi gusiga imbuto. Nutazi umurage mwiza ejo zizangirika. Yego. Ni cya gishyimbo kiboze iyo gitinze mu bindi kibiboza. N'umuziki wo mu Rwanda rero sinatinya kuvuga ko harimo ibintu biri kuboza. Ari ibyo bishego. Bavuga ngo biracuruza biraramba babyumva kangahe ariko akakanya shiramo umuziki w'impara barabubyina mana urumva ari niyu ugo arajya gushishura ko ari byo bya ariko n'inshuti z'ikirere zarashishuraga none ariko akora ha urakoze ko zasunye butsibuye indirimbo shasha de Berlin ntabwo ari inshishura no ya Oliva Ngoma si ikosa Ntabwo ari inshishura na Eva Ngoma yego hayi nyango nyina rogari he ngenje mbabwira cha akundi wacyo tugakatinga tukahekira reka turake n'ubundi byo twabwiye babyumvise kandi gusa nawe ubuzi byinshi n'idusoze tutabagira inama yego tubagira inama kuko nta nama ntacyo twatubamariye bagira inama arashe si ngenje nyine uzabagira nabandi bazabagira inama uzabumva benshi man umuhanzi n'indererwamo abantu bibonamo bamukurikije nupfa mu mutwe abagukurikiye bazapfa mu mutwe ngahibaze mamiliyoni uzaba wangije mu mutwe bibaza kakanya umwana ushaka kuza mu muziki akumva ko agomba kwandika igishego aho kugira ngo yandike igisigo azaririmba kigasigara imyaka yose twazahora tukimwibukiraho turava he turaganaye banyarwanda banyarwandakazi inama ya nyuma nabagira nanjye ntisize ndi umuhanzi nubwo ndi muri babandi bari mu bigori buryo umuhanzi ntagazima burundu ari gi agenda akagaruka gakora ikintu kimwe kikamugarura yego sibyo twicare dufata umwanya twandika ibintu ufite message ibintu byubaka igihugu ibintu bimandaga gakiriro ubunyarwanda kandi uko wumva ko wakwambara neza ipantaro nziza niwambara ikariso
sinanze ko mubashiramo bambaye amakariso n'uburenganzira bwanyu aho ko nta mugabo ndabona aririmba yambaye ikariso nabyo bizaza cyukura se muhungu we naramubonye ariko simwita umugabo ni umugore ariko nawe arabyemera umugabo wigira biriye nawe arabyemera Moses Motion yabikora kuko ni umutinganyi ariko umuntu ufite ubwenge buzima umuntu uzindangagaciro y'ubunyarwanda habwo yakwambika umwana cyangwa umunyarwanda kazi cyangwa umwari w'umunyarwanda ngo mushire ku mbuga nkoranyambaga yambaye ubusa iki kintu mu gicikeho abe namwe banyamakuru izi nkuru zo kwambika abantu ubusa ngo nizo traininga ibi ntabwo ari ubunyamwuga nta kiryo kirimo mugira uruhare hari umuntu umwe ugize kuvuga ngo ni Baden Powell ngo tugire isi nziza tuyihindure nziza kurushwa twayisanze yego kugira isi nziza umenshi meza no guhindura imitima y'abantu n'ubugome bubarimo ahubwo tukabashyira mu rukundo rwo kuba umwe nkuko nyakuba president wa Republika ahora bitwibutsa yego nimukundane mugira indangagaciro y'ubunyarwanda dusenyera umugozi umwe twubaka igihugu nitudasenyera umugozi umwe ngo twubaka igihugu ndakurahira ko ntaho tuva naho tujye babara dukatinge lashi wakoze cyane kangushimire kandi ibyo byose buri ubutumwa butane cyangwa se inama ubugiriye benshi buri ya benshi barabyumva yego nubwo wenda yunyuza mu mutwe wigenga kumukunda ariko babyumvisha erega havugwa menshi akumva bene byo ababyumvishe babyumvishe ubu muri comment nari bo urabaza abantu ese ukuri nyine ko ari kuri nyine bavanga ukuri nyine kuri ariko ndizera ko abantu bafite ubwenge baraza bunga mu byo nakubwiye hari icyo batoyemo hari n'icyo bizi ndagushimiye cyane ya yeah.